Abavandimwe inshuti za Angelopedia TV twongeye kubasuhuza muri kumwe na Padiri Nisengwe Angelo. Nkuko rero twabibabwiye dukomeje kubana namwe kandi turabishimiye, twishimira kubagezaho amakuru ndetse n'amateka cyane cyane twibanze kuri Kiliziya Gatolika. Mu kiganiro cyacu giheruka rero twababwiye amateka ya Paruwase ya Runaba. Turacyari rero i Runaba, ntabwo turarangiza ibyiza bibarizwa muri Paruwase. Iyi Paruwase ya Runaba ifite ikintu gikomeye, umuco n'imbyino gakondo zirangwa muri kariya gace. Abantu benshi birabashimisha, tukaba twifuje ko rero kuri uyu munsi twabasangiza kuri ibyo byiza biranga kariya gace. Paruwase ya Runaba ni paruwase hano mu gihugu cya Uganda. Hakaba hari ururimi ruva muri kariya gace twita Urukiga, rwinjira no mu gice kimwe cya Byumba, akarere ka Gicumbi. Tukaba rero twashatse kuri uyu munsi nabyo tubagezaho. Ibyo tubasangiza rero najya mbabwire ko mu mwaka wa 2015 Diyoseze ya Ruhengeri yahimbaje yubile yayo y'imyaka 50 imaze ishinzwe. Iyo yubile yagiye ihimbazwa mu maparuwase yose hagendewe ku cyiciro cy'iyogezabutumwa Diyoseze ishaka guhimbaza, ikagenda ihinduranya mu maparuwase uko yari 13 yaragize Diyoseze ya Ruhengeri. Paruwase ya Runaba rero yahimbaje yubile ya Diyoseze ku itariki 18 z'ukwezi kwa karindwi 2015. Kuri uwo munsi twari tuhababereye. Angelopedia ikaba yarafashe amashusho y'imbyino ikomeye cyane, imbyino baririmbaga mu Rukiga, ndetse bakajya n'umudiho uhimbaje abantu benshi batamenyereye. Twagize ngo kuri uyu munsi tubasangize mwirebere umudiho. Reka rero bavandimwe twongeye tubashimire kuba mudukurikira, tubasaba no kugeza ku bandi mukora share ibiganiro byacu ndetse n'ibitaramo tubagezaho, ariko cyane cyane icyo tubasaba no gukora subscribe kugira ngo tubarere hamwe igihe cyose umunota. Twifuje no kuryoherwa n'iki kinimba cyo muri Paruwase ya Runaba.